inyuma utigisha imiryango n'ubuvuzi n'abarazgira umwanya wo guhamagara abasigaye barinjira nta kibazo bose mbese nta wundi waba wiyanye ikoranabuhanga tumve makuru nayo Mana ishimwe cyane amen dusabe bo hari abantu bihanye kandi nabo dukeneye ko tubasengera hamwe dushoje amateraniro hanyuma tugasubiza mikoro umuyobozi wa gahunda kuko turashoje amateraniro ngaho yego murakoze ni babandi bari kudukurikirana bakoresheje YouTube muri yavuze ati nanjye mu materaniro ariko sinabashije kugira imbaraga zo guhaguruka gusa mushyire mu masengesho ibyaha bimba mu bimvamo kuko
yiyemeje gukorana na Yesu. Mbese iyi nkuru ntinejeje cyane yanditse ari muri aya materaniro ari ibyaha byihanye kandi yemeye gukorana n'itorero ry'Imana mu isi. Ngaho iteraniro twakire bano bantu. Now let's welcome all these people. One moment. Uko tugiye no gusenga umwigisha akabasengera, reka tubasabe baze hano imbere mubakire, maze nimumara kubakira abone ko basengera kandi mwana babonye neza. We're going to ask them to step down so we can all see them, and then we're going to welcome them so they can pray for them as well. Mwafashe mwashire ku murongo ko bari bahagarare. Kuko ndabona batuze gerageze kubafasha. We're going to all welcome them and then we'll pray. Ufite ikibazo cy'amavi adashoboye gupfukama aricara haradutare nabwo birashoboka, ariko n'ufite ikibazo cy'uko adashoboye gupfukama hasi. We're all going to kneel down as we pray as well. Nababonye hari washire ku murongo neza, nta muntu usigara inyuma y'undi n'iyi mirongo na hano mwahagaze. Yego mubafashe neza cyane, mubafashe. Amen rwose. Harimo ingeri zose, abantu bakuze, abasore, inkumi, abashesha kanguhe, n'abandi yeretswe n'abashesha kanguhe bitaba ijwi riheruka kandi bafata iya mbere mu kwakira ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Bavandimwe kandi bakundwa, abantu bitabye ijwi ryabahamagaye kandi ryavuganye nabo. All these people have listened to God and they have accepted the voice from God. Biyemeje kwakira Yesu mu bugingo bwabo. They have truly wanted to. Noneho kiretse wa wundi ufite ikibazo cy'amavi ariko aya mavi agomba gupfukamira Imana. Ngaho reka dusenge. Data wa twese ugira neza uri mu ijuru ryera, tugushimiye ihamagara ryawe, tugushimiye ijambo ryawe ritagaruka ubusa, tugushimiye ko bakwitabye abahungu n'abakobwa ubihere ku cyubahiro. Amen. Nubwo Satani yarwanije ingendo z'abagaragu bawe, tugushimiye ko yatsinzwe, yatinyaguye umusaruro, tugushimiye ko nabo bagucitse bakaba bagusanze ubihimbarizwe. Amen. Bana bakobwa bazagusenge bazakwizirikeho, ubwo bagiye kuzashaka bazabumugisha kuba bashakaho. Ababyeyi nanone bibera ababyeyi beza, amahoro y'Imana baherekeze, ibyaha byo hanze aha ngaha bazabyirinde. Dufatanije guhunga iyi si no guhunga ibyaha no guhunga imidugudu no guhunga amabi arimo. Marayika uherekeza abagenzi dushireho ikimenyetso, Umwuka wera azatuyobora impande zose nuboneka tuzaragana ubugingo buhoraho. Amen. Abizera bose baraha, kimwe n'abandi badukurikiye ikoranabuhanga, kimwe n'abandi badahagurutse, twese muri rusange uraduheye ku mugongo wawe. Twambuke iyi nyanja ngari y'ubukonje kandi mbi, uzaturinde ibinyoma no guhirangwa na Satani mu izina rya Yesu. Amen. Noneho reka tubasabe bose banyura aha ngaha, Jacques bajya imbere, bahurira ari imbere kugira ngo babeho gufata adresse yabo, maze abantu b'Imana bazanabasure. Hiyongereyeho n'abakuru b'amatorero bari muri aya materaniro, nabo bajyane nawe kugira ngo bamufashe bacungure igihe bagaruke mu materaniro, kuko inyuma dushigaje icyigisho kimwe cy'iby'ubuzima, uko twakwitungira amagara mazima ndetse n'umuryango. Ngaho abakuru b'amatorero munyaruke. Niba hari umuntu uri uzereye cyangwa nawe najyane nawe. Byiringiro nawe jyana nawe, ndavuga Byiringiro Rubera. Kandi muri aba bantu b'Imana bihaye Imana, ushaka kugira icyo yabwira iteraniro
abo babaherekeje bagiye gufata adresse zanyu muze kubibabwira uwo mwanya turaza kubaha dushimye Imana cyane izina ryawe rihabwa icyubahiro Thank God very much. May His name be umwanya nawe glorified. warunejeje Imana itugiriye neza This was also another good moment that was Kwiza kuba Imana mwisi, tuyikunda